zaburi nshya. Icyubahiro gikomeze kibi cy'Imana rero, kandi amahoro n'imigisha itanga bikomeze kuba mu bwoko bwayo bigwiriye. Turashima Imana kuko ibi byose biva ku Mana no ku Mwuka Wera yaduhaye, kugira ngo dutandukane n'abandi baturage b'isi, nk'uko nababwiye, nubwo ku bagabo dusa n'abandi, ku basore muri nk'abandi, ku bagore, ku bakobwa muri nk'abandi, turi nk'abandi, ariko imibanire yacu n'imibereho yacu si imwe. Dufite abo turi bo, Bibiliya twita ab'ijuru, abandi kabita ab'isi. Ndashima Imana rero yaduhaye kumenya amabanga akomeye kugira ngo dushobore gutahura ibidufasha kumenya neza uko iyi si yacu itamba igenda. Turi kwiga rero rya somo ry'uko isi idakwiriye kudushuka kuko izashira. Mu bimenyetso tumaze kwiga bigeze kuri 6. Uyu munsi ndagira ngo twige ikimenyetso cya 7 muri bya bimenyetso isi ubwayo ishyira ahagaragara, byerekana ko bishimangira imvugo ya Bibiliya yuko iyi si yacu izashira. None rero turiga ikimenyetso kivuga ngo ibitwaro bya kirimbuzi bibitswe kuri uyu mubumbe, nabyo ubwabyo ni kimwe mu byawurangiza. Niba biriya 6 tumaze kubona kimwe muri byo kitayirangiza, iki cya 7 nticyayirebera izuba. Ibyo ni ibihamya bifatika bigenda bitugaragariza neza yuko ni ukuri iyi si yacu izagira umusozo, hari ikizashyira akadomo ka nyuma ku buzima bwayo. Cyane cyane rero ko tunabihamiririzwa na Bibiliya. Dore uko ijambo ry'Imana ritubwira mu byahishuriwe Yohana igice cya 9, kugira ngo dukore referanse kuri iki kimenyetso tugiye kwiga, turebe uko Bibiliya yaba yarakirengerejeho iducira amarenga y'iby'abanyabwenge noneho nabo ubwabo bamaze kudushyirira ahabona. Igice cya 9 umurongo wa 13. Marayika wa 6 avuza impanda, numva ijwi riva ku mahembe y'igicaniro cy'izahabu kiri imbere y'Imana, ribwira marayika wa 6 ufite impanda riti, bohora abamarayika 4 babohewe ku ruzi runini Ufurate. Nuko abo bamarayika 4 bari biteguriwe iyo saha n'uwo munsi n'uko kwezi n'uwo mwaka, babohorerwa kugira ngo bice 1/3 cy'abantu. Umubare w'ingabo z'abarwanira ku mafarashi wari uduhumbagiza 200, ni ukuvuga miliyoni 200. Umubare wabo narawumvise, kandi nerekwa amafarashi n'abari bayicayeho, bari bambaye ibyuma bikingira ibituza bisa n'umuriro na huwakinto n'amazuku. Imitwe y'ayo mafarashi yasaga n'ay'intare, mu kanwa kayo havagamwo umuriro n'umwotsi n'amazuku. 1/3 cy'abantu cyicwa n'ibyo byago uko ari 3, ari byo muriro n'umwotsi n'amazuku bivuye mu kanwa kayo mafarashi. Kuko akanwa kayo n'imirizo yayo ari byo byayabashishaga kurwana, kuko imirizo yayo isa n'inshira ifite imitwe, kandi niyo aryanisha. Nyamara abantu basigaye batishwe n'ibyo byago ntibarakihana imirimo y'intoke zabo, ngo bareke gusenga abadayimoni n'ibishushanyo byacuzwe mu izahabu no mu ifeza no mu miringa n'ibyaremwe mu mabuye no mu biti, bitabasha kureba cyangwa kumva cyangwa kugenda, habe ngo bihane ubwicanyi bwabo cyangwa uburozi cyangwa ubusambanyi cyangwa ubujura. Imana itwegere. Hari ibintu Yohana yerekwaga, noneho kubera yuko ibyo yarazi mu bwami bw'abaromani
n'uburyo ubwoko bw'intambara zari icyo gihe bakoreshaga amafarashi, ariko yerekwa intambara z'imperuka n'ibi bitwaro bya kirimbuzi akabibona mu ishusho y'amafarasi, ngo aryanisha imirizo kandi akaruka umuriro, ngo uwo muriro ugacucumukamo urwotsi, ngo n'umunuko w'amazuku. Ibyo ni ibintu bigaragara rero ahaguye amabombe avuye mu kanwa k'ibyo bifarashi, ibifaru n'izindi ntwaro n'izindi ndege z'intambara n'ibindi bigendera ku mapine. Noneho Yohana we yabibona akabibona nk'amafarashi. None icyo dushaka kureba hano muri ibi bimenyetso, cyangwa iki kimenyetso cya karindwi mu bimenyetso turi kwiga, bene Adamu ubwabo bamaze gushyira ahagaragara ko bishobora kurimbura uyu mubumbe bikawurangiza, uyu mubumbe wacu witwa isi. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, abahanga batangaje ko ubwoko bwa bomba atomike zarashwe mu Buyapani mu mujyi wa Hiroshima na Nagasaki, ngo ubwo bwoko bw'izo bombe ngo bakoze 400, izigeze kuri 400 zayo ngo zishobora kurimbura isi yose mu kanya gato cyane. Ibyo babivuga bashingiye kuyo bateye aho ngaho Hiroshima n'indi bateye Nagasaki. Ibyo zahakoze n'uburyo zakindaguye iyo migi n'imisozi, ndetse n'ubumara bwayo n'uburozi bikaba byaragumye bizerera aho ngaho mu mwuka w'izo ntwaro mu gihe cy'imyaka myinshi. N'ubu ngubu bikekwa yuko bitarahashira neza, bikifite ubumara n'uburozi bushobora kwangiza abana bari mu nda za ba nyina. Ugize umukoshi agahumeka kuri uwo mwuka w'iyo ntwaro y'icyo gihe, bigatuma umwana ashobora kwangirikira mu nda, akagira ibice bimwe by'umubiri avuka bituzuye neza. Ni intwaro z'uburozi rero nimbi. Nicyo rero cyatumye umwe mu banyabwenge ba New York avuga yuko hagize intwaro nk'izo 400 gusa, yabivugaga icyo gihe muri cya 945, intambara ya kabiri y'isi yose irimo irangira, yari atarakamenya yuko ahubwo nyuma y'uwo mwaka bazakora iby'agahomamunwa. Izirenga 400 zo kuri ubwoko bw'izi bombe kugeza mu cya 982 bari bamaze gukora izirenze 200,000. Bivuga rero ngo kugira ngo zishobore kurimbura isi cyangwa zibone icyo zirimbura, nuko zari zikwiriye nibura kubona amasi 5 nk'iyi ngiyi kugira ngo zibe zabona icyo ziyunyuguza. None nyuma y'izo rero, dore ahubwo ngo barajya bacura ibitwaro by'uburozi, dore ahubwo ngo barajya bacura ibitwaro bya kirimbuzi. Ubu birimo biri gutogotera mu madepo, bitegereje ifirimbi y'Imana, niko navuga. Ririya jwi rivuga ngo bohora abamarayika 4 babohewe ku ruzi runini Ufurate, ngo babohore bahere ko basohokana umujinya, maze ngo bakore kwayo mafarashi aruka imiriro, bakore kw'ibyo bintu byose bijyanisha imirizo, bakore kw'ibyo bintu byose bikururuka bitwaye amabombe, bakore kw'ibyo bintu ngo bahere ko uwo mwanya bagisohoka bahite ko bica 1/3 cy'abantu. Muri miliyari 9 bahite bica 3. Mu bantu ibihugu bahite bakindagura imisozi n'ibihugu. Ubwo kandi isi yaba itarashira, aba ari umwitozo gusa n'ubundi bakirimo. Bivuga rero ngo intwaro za kirimbuzi zimaze kubikwa k'uyu mubumbi zirahagije, noneho bitiriwe bifata isaha yose, mu minota mikeya isi baba bayizingazinze. Kandi n'igituma batinya na biriya bihugu bibitse ibyo bitwaro, nuko bashobora guterwa n'ubuharamagara, hakagira ikivumbagatanya kiti duhwane, aho kugira ngo mudukomeze muducokoze. Abantu baba bari gukingakingana, baba bari gukora amanama babeshyana, bati inama yemeje yuko duhagaritse icurwa ry'intwaro za kirimbuzi, ariko buri wese mu ibanga rye akemera akajya kubaka uruganda rwazo munsi y'ubutaka, akemera akajya gukora uruganda rwazo munsi y'inyanja,
ngo yihishe bene wabo, bagakora ibyuma bya kabuhariwe mu guhuma amaso y'ibindi bibarunguruka kugira ngo bashobore gukomeza kugwiza izo mbaraga. Bibwira yuko ngo bari gushaka uburyo bw'ubwirinzi no guca agasuzuguro, ariko barimo barabika k'uyu mubumbe ibizawurangiza. Mbere ibihugu byari bihanganye ari bibiri, yari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ihanganye n'icyahoze cyitwa Repubulika Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Nubwo izo Repubulika z'Abasoviyete zasenyutse, ariko imikorere yabo ntaho yagiye, bigwiriyemo Abarabu, n'ubundi baracyakora ibindi. Uburusiya bwari bubihagarariye, n'ubundi buracyari mukeba ukomeye wa Amerika, baracyacungacungana. Bamwe barakora ibisasa, abandi bati twamenye ko Amerika yageze kuri iki, namwe nimushake. Uburusiya bugakora ikindi, Uburusiya bwakora ikindi, Amerika ati twabimenye, inzego zacu z'ubutasi byabitohoje, natwe dukora ikindi. Bagahora muri urwo bacungacungana. Umunsi rero uzaba umwe bamere nk'abatombotse. None nabo bagendaga bahangahangana gusa, ariko ubu ibihugu bimaze kwibikaho ibitwaro ngibyo by'uburozi, ibitwaro bya kirimbuzi byica abantu bidasize n'ubutaka, bishobora kurimbura umusozi wose, ahari hasi hakubama hakajya hejuru. Afurika yose bakaba bayubika, igihugu kimwe runaka bakaba bacyubika, ahacyo ntiyabe hakibukwa. Mwene ibyo bitwaro bimeze gutyo, mwene ibyo bitwaro hari ibyo bapfundikirira mu bimeze nk'amacupa, bigenda ari umwuka. Ikintu cyose gihumeka gifite ubugingo, uhereye ku bantu, cyahumeka uwo mwuka niba bawushahiye mu gihugu cyabo, ibintu byose biwuhumetse bigahita bibora ibihaha bihagaze, bikuma. Izo nazo zirahari. Hari izindi zubika imisozi. Amerika imaze kugira ibyo yirundaho mu madepo yabyo. Uburusiya nuko, Ubuhinde nuko, Ubushinwa burabirunze, Ubwongereza burabifite, Ubufaransa bubyibitseho, Pakistan byibitseho, Israel byibitseho. Ejo bundi haduka Korea y'Amajyaruguru, igihugu batakekaga yuko cyagera ku rwego kigezeho, ubu cyo kiranigamba cyane kikanabimurika ku mugaragaro. Bimwe bagenda babigeragereza mu nyanja ya Mediterane cyangwa mu zindi nyanja zikomeye, ibindi bakabigeragereza mu butayu butagira abantu. Hari icyo bamaze kuvumbura bise Satani ya kabiri, Satana 2, ngo icyo nacyo ni ikibombe gishobora kurimbura ibihugu. Hari ikigenda ibirometero 4500 kikomekeranya imigabane kikajya mu wundi mugabane. Ibyo nabyo bamaze kubikora. Ibyo bihugu byose mvuze n'ibindi nabyo biri kugenda byikusanya, na bimwe mu bihugu bya Afurika bitangiye nabyo kureba uburyo byakwirwanaho. Ibyo byose ntabwo bari kubicurira inyamaswa ngo bazikize impyisi zitabatera, bari kugenda babyegeranyiriza bene Adamu bandi kugira ngo bazashobore kwikiza abantu. Bamaze kubona rero yuko bigeze aho badashobora kuba bana bireka ngo bikunde. Babonye imbaraga zo kubirundanya no kubicura no kubyegeranya, bazi ubukana bwabyo, bazi kurimbura kwabyo no gutwika kwabyo gukomeye, ariko nta mbaraga bafite zo kwibuza gukomeza no kubikora. Iyo bagiye inama ngo babishwambure, hari n'ibyo babona no kubisenya ubwabyo byakora amarorerwa, bagahitamo gutegereza igihe nyine ngo hazagira ubacokoza ngo bakabikoraho. Abahanga mu byo kugenzura intambara yabaye mu Israel mu 1967, ubwo ingabo z'Abarabu zari zimaze kwikusanyiriza muri Misiri na Syria kugira ngo zitsembeho Abayuda, kuko Hitler yashatse kubatsemba mu ntambara ya kabiri y'isi yose, biranga birananirana, yicamo miliyoni 6 z'Abayahudi. Yakoze jenoside mbi cyane, kimwe n'abanazi biwe ndetse n'andi mahanga yari yabaye nk'ayateye Israel umugongo. Ariko kubera amasezerano y'Imana adashobora gukurwaho n'ubwenge bw'abantu, abasigaye bakeya hirya no hino ku isi bariyungayunga, Imana ibacyura mu gihugu cyabo mu bitangaza bikomeye byatunguye amahanga, bitungura ibihugu by'Abarabu kumva Israel yongeye kubona igihugu cyitwa Israel kigenga.
ubu rero nacyo ni igihugu kiyubatse kibitseho ibitwaro ku buryo hagize isi yongeye gushaka kubagira nk'uko yabagize bakwemera bagahwana. none icyo nari nkomojeho ko iyo ntambara rero yo muri 67 ni intambara yiswe guerre de 6 jours cyangwa intambara y'iminsi 6. niyo ntambara yabaye mu mateka y'isi, yarwanwe igihe gito kandi igakorerwamo ibintu bikomeye. Isiraheli rero yaratunguranye cyane, bituma abantu bavuga bati ntawamenya aba bantu ari bwoko ki. ariko twebwe abasomyi ba Bibiliya tubona ubutabazi bw'Imana kuri Isiraheli, nubwo banze Yesu bakaba batamwemera nka Mesiya wabo, ariko Imana kubw'isezerano yagiranye na basekuruza babo nicyo gituma batamarwaho. kandi ntabwo Yesu yagombaga kugaruka Isiraheli itaragaruka mu gihugu cyayo cya kavukire. byari byarahanuwe n'abahanuzi batari bakeya. ibyo wenda umuntu yazabyiga mu rindi somo ryihariye ry'ibimenyetso byo kugaruka k'umwami Yesu Kristo. ariko kwari ukugira ngo tumenye ko Isiraheli yari yiyubikije ibitwaro isi itabizi, bavuga ngo nibabona basumbirijwe ubundi buryo bwose bwananiranye, bazakora ku bitwaro bya kirimbuzi bubike Siriya na Misiri, ubundi nibashaka nabo babigwemo, ariko aho kugira ngo bazongere babe uko babaye mu mateka yabo n'isi. Imana yarakoze, yatumye banesha urwo rugamba mu minsi 6 batarakora kuri ibyo bitwaro bya kirimbuzi. mu minsi 6 bari barurwanye banesheje. uburyo ntambara yagenze mushobora kujya kuri interinete mukabona ukuntu intambara y'iminsi 6 Imana yayigaragarijemo cyane mu bwoko bwa Isiraheli. kandi ushaka no kureba aho isi igeze irimbuka cyangwa yenda gushira, n'ubundi izi mbuga dufite nkoranyambaga Imana yatwegereje zajyaho, ukiritse ryonyine kuri interinete ukandikamo ijambo Arumeni Krier, bahera ko baguha urutonde rwose rw'ibitwaro bya kirimbuzi birenze uko Kaneziyo nabibabwira. ariko aka gatoya mba nshomoyemo nkakababwira ni ukugira ngo twebwe abasomyi ba Bibiliya tumenye ngo ariko si ubundi koko iyi si koko usibye abanyamadini bakabya yashira gute. noneho ibi ngibi ntabwo ari iby'abanyamadini, munyumve neza. ibi si iby'abanyamadini, twe ibyacu tujya kubishakira muri Bibiliya nk'ubuhanuzi, ariko biraje rero abantu babone yuko ibyo twababwiraga ari ukuri. none abatari n'abanyamadini nabo ubwabo bashize akaruru ku munwa, bibwira bibaza ibyenda kubaho, bibaza igihe Koreya yazakora kuri biriya bimisire byayo, Uburusiya bugakora ku byabo, Amerika nayo igakora ku byabo kugira ngo batayisuzugura, Ubufaransa bugakora ku byo bibitse, Abayapani bagakora ku byabo, Abongereza bati natwe ntituhatangwa. ubundi hari intambara yubikiriye ya nyuma ya rurangiza, iyi izakoraniramo bariya abasirikari dusomye mu bice 13, izaba irimo abasirikari bageze kuri 200,000. tuzabyiga turi kwiga ibyahari Magedoni, maze kubitohoza neza uko intambara ya hari Magedoni ivugwa hano mu byahishuwe izabaho nyuma yo kuzamuka kw'itorero ikagira uburemere mu Isirayeli, uko izaba iteye. izi ngabo 200,000 rero zizaba zatanzwe na buri gihugu cyose kiri ku isi, kizatanga defense yo kujya kurwana ku ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana. nzababwira ukuntu uwo munsi ukomeye w'Imana uzaba uteye, aho ingabo 200,000 nta musirikari n'umwe uzagaruka mu gihugu yaturutsemo, ko zose zizagwa ihari Magedoni. bavandimwe bene data, ni ukuri ntabwo aya magambo twayandikiwe ngo atubere inshoberamahanga. umwami Yesu Kristo wayaduhaye anyuze muri Yohana ku kirwa cya Patimo, kwari ukugira ngo abera b'Imana isumba byose umwuka wera azajya aza agenda atuvuvuriraho, adusobanurira impamvu zabyo. ariko ntabwo Imana igira urwenya, ntikoresha iterabwoba ngo ikunde ibona abayoboke, ahubwo ibyo ivuga byose bivuga iriseriye kandi ikabikora neza, maze abahungu n'abakobwa
bayo tukaba turyamiye amajanja tuzi ngo uko isi yaba iri kutwigiraho kose, uko abantu baba bari kutwigiraho batwereka ko bakomeye ntibadukange, data tuzi uwo ari we, tuzi n'uburyo azaturokora akaga n'amakuba biraha imbere. Imana nidufashe kwakira neza iki kimenyetso cya karindwi mu byerekana yuko uyu mubumbe wacu witwa isi uzagira igihe ugacyura igihe nyine, nubwo biriya bindi bitawumara, ariko iki nacyo ntikiworoheye. Imana idufashe, naho mu kanya tugakomeza turangiza isomo ry'uyu munsi. Amina. Umwami Yesu Kristo akomeze kudufasha. Nanone turagira ngo nyuma y'iki kimenyetso tumaze kuvugaho tugere ku kimenyetso cya 8 mu bigaragaza irangira ry'iyi si. Icyo kiravuga ngo ubutoya bw'umubumbe n'ubwiyongere bukabije bw'abantu kuri wo. Ubutoya bw'umubumbe ari wo si n'ubwiyongere bukabije bw'abantu kuri wo. Iki kimenyetso nacyo giteye ubwoba, ndetse abahanga abanyamibare bakomakomeye bo ku isi babuze igisubizo kubera ubutoya bw'umubumbe. Ubwo nababwiraga amoko y'imibumbe yindi igaragiye izuba cyangwa iboneka mu isanzure, twasanze ko hariho myinshi cyane iruta iyi si yacu bunini. Nubwo iyi si ariyo ngobyi iduhetse, ikaba iduhekanye n'ibidukikije birimo n'inyamaswa n'amatungo. Ariko uyu munsi abana b'abantu baragenda babona yuko batazi amaherezo y'uburyo bizagenda mu minsi iri imbere. Mu ntango z'iki kinyejana cya 21 umubare w'abatuye iyi si ubu ngubu urakabakaba kuri miliyari 8, kuko imibare yerekana ko ubu ngubu ari miliyari 7 na miliyoni 800. Urumva ko ari miliyari hafi 8. Mu gihe mu mwaka w'ibihumbi 2560 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, abakomoka kuri Nowa, ba bantu basohotse mu nguge, abahungu ba Nowa n'abagore babo bari 3 n'abagore babo nyine 3, abantu barororotse kuva icyo gihe kugeza kuri uyu mwaka wa 2560 mbere y'ivuka rya Yesu. Abakomotse kuri abo bantu 3 bari bamaze kugera kuri miliyoni 30. Nabo izo miliyoni 30 kuva icyo gihe kugeza mu gihe Yesu yavutse, kuzamuka mu gihe cy'isezerano rishya, bigereje ubundi mu cya 975, abakomotse kuri izo miliyoni 30, ubwo ni mu myaka 4535. Icyo gihe abantu bari bageze kuri miliyari 4. Ubwo bari bororotse gutyo muri iyi myaka mbabwiye, mu myaka 4535, kuko ufashe 2560 ukongeraho iyi sezerano rishya 1975, ubona ko muri iyi myaka abantu bari bavuye kuri miliyoni 30 bageze kuri miliyari 4. Uko bagenda barushaho kwiyongera mu mamiliyari, niko no kwiyongera ku isi biba bingana. None mu myaka 42 gusa, kugeza mu kuva mu cya 975 kugeza ubu muri 2021, ubwo ni ukuvuga mu myaka 42 gusa, abantu babaye nk'abikubyemo kabiri, bageze kuri miliyari 7 na miliyoni 800. Nshuti z'Imana bene data, Petero yatubwiye ati bakundwa, ubwo mutegereje ibyo mukwiriye kurushaho kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro. Abahanga rero mu by'ibarurisha mibare bakurikiranira hafi ubwiyongere bw'abatuye isi
bakabigereranya n'ubuso bw'uyu mubumbe dutuyeho, babona ko mu myaka 60 gusa iri imbere abatuye isi bazaba bamaze kwikubamo kabiri tena. Noneho babigereranya n'ubuso bw'umubumbe bakabona utazaba ugishoboye kwikorera miliyari 14 z'abantu. Baribaza rero ibintu bikurikira. Erega abavandimwe, isi ntidushuke, izashira. Noneho bakavuga bati, aho isi igeze none nta nkuru y'ivuka ry'undi muntu yari ikenewe. Bakavuga bati, uko tungana uyu munsi kuri iyi si tubirenganije tukabigereranya nayo, nta wundi muntu wari ukenewe kwiyongeraho rwose. Nta n'umwe isi ikeneye. Izi miliyari 8 nazo zirabyigana, bavuga ko zihagije. Niba imihanda yatangiye kuba mito, niba ibibazo byatangiye kuvuka, gereranya n'uko ubona aho ngaho i Kigali no mu yindi migi y'igihugu cyacu n'ibihugu bindi waba uherereyemo, ureba urubyigane rw'ukuntu mu byigana. Kandi ubwo ayo mamodoka byigana gutyo, rimwe na rimwe ukabona aho wari kugera ku minota 30 ugezeyo ku masaha 2, atari uko imodoka yagize ikibazo. Uru rubyiruko rwacu narwo rubyirutse rw'amamiliyoni, narwo ejo rufite viziyo yo kuzaba rwashyizemo ayo mamodoka mwayo yose, ariko babyiga gutyo ntiharajya mwiyange kandi nanjye ndayikeneye, reka n'abandi. None rero ibyo nibyo bene Adamu bibaza rero, ko tubyigana gutya mu bihugu bimwe na bimwe nk'Ubudage n'ahandi no Ubuyapani hirya no hino, ko batangiye kubyigana mu mazu kugeza ubwo bari kubaka bagakora za dushe rusange zo gukarabiramo. Umuntu akajya akora urugendo agiye kwiyuhagira muri dushe rusange, kubera ko akumva ryamama ariko kako konyine gusa arimo yororokeramo n'umugore we n'utwana twe 2 cyangwa 3. Nubwo bivugwa byo kuringaniza imbyaro, se ubundi bazaringaniza kugeza ryari? Izi miliyari 7 hafi 8, nubwo waziha buri wese kugira umwana umwe gusa, bagakora ijanisha gutyo, naneho abanyamibare babihera. Nubwo umwe mu myaka 50 60 iri imbere buri umwe wese yazaba akomotsweho n'undi muntu umwe, urahita wumva nyine ko zibaye 14 cyangwa 16. Ibyo rero bakavuga bati, ariko ni iki cyakorwa kugira ngo ntihagire umuntu wongera kuvuka ku isi? Ku isi yatubanye nto, kandi twebwe abize, abanyamibare, abarebera ibihugu, ko twagombaga kugira icyo dukora byanze bikunze. Nubwo rero bavuga batyo ngo nta muntu wari ugikenewe kuri iyi si kugira ngo yiyongere ku bandi, ibyo ngibyo ntibishoboka. Kuko nanone baguhaye imibare y'uburyo mu isaha imwe bakakubwira abantu baba bavutse ku isi, ugakubana ya myaka nababwiye haruguru bateganyamo ko abantu bazaba bikubyemo 2, uhita ubona bazaba banarenga. Nta mwanya mfite wo kubitohoza byose, namwe muri abantu bakuru mushobora kwikorera ubushakashatsi mwuririye kuri aya magambo. Abantu rero bariyongera, nubwo inkuru ari yo kuvuga ngo nta wundi wari ukwiye kwiyongeraho. Mu myaka mikiri imbere hari inkuru mbi zaba iri ku rwego mpuzamahanga. Iyo nkuru nta yindi ni ukumvikana ngo ibunaka hari umuntu wabyaye. Iyo nkuru bagiye kuzajya bayita inkuru mbi. Hari umuntu wabyaye, hari umuntu wavutse ku isi. Ibyo rero bituma banagwa mu mitego yo kugomera Imana. Muri cya kimenyetso cya mbere mu bimenyetso 14 bigaragaza kuza kwa Yesu, harimo n'icyo kugomera Imana.
bigatuma bajya kwica inzirakarengane, indi ijyamo bakuramo kasha bajugunya. Gutyo gutyo niko uburakari bw'Imana nabwo bw'izo nzirakarengane abantu bari guhohotera gutyo, ayo marira yazo nayo aratakira imbere y'Imana. Ese ibyenda guturitse iyi si ko ari byinshi, ndavuga ibiki ndeka ibiki? Igituma iyo nkuru azaba ari mbi, muri icyo gihe abantu bazaba bakabakaba kwikubamo kabiri. Ahantu hose hazaba hakenewe amazu yo guturamo, haba muri za pariki hazaba hakenewe guturwa, muri za sitade hazaba hakenewe aho kuryama, muri za jaride z'imijyi itandukanye. Iyi mijyi usanga ufite ibintu by'amajaride by'ubukerarugendo, ibintu byiza cyane nyaburanga. Aho hose ntabwo bazashobora gutangira abantu ngo bababuze kuharyama, ariko nabyo bibi by'ubusa, kugeza ubwo n'ibibuga by'imipira nabyo bizahinduka amariri yo kuryamamo. Abantu bazajya bagenda nk'abiyahura bajye kubiryamamo, kuko nta handi bazaba bafite. Inzu izaba iryamwamo umugabo isiba undi. Bizaba ari ibintu biteye ubwoba no kubireba, kandi isi irabyimagina bakabona byabasatiriye biri vuba aha ngaha. Umubyigano w'abantu n'ibinyabiziga ntibizaba bikibona imihanda bibyiganiramo, nubwo bazaba barakoze n'imihanda inyura hejuru y'iyindi. Abanyaburaya n'Abanyamerika n'ahandi bikungahaye ku isi barabitangiye gukora imihanda iri munsi y'ubutaka igenda hasi, k'imihanda ya za train, aho bya metro binyura. Usanga bakubwira ngo manuka ku muhanda wa 4 w'ubujyakuzimu, niho uza kubona ikinyabiziga kigutwara kikujyana iyo ushaka kujya. Ukamanuka ukarenga uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa 4. Byo narabyiboneye ubwo Imana yari indeye iteka ryo kujya kuvuga ubutumwa ku mugabane w'Uburaya. Hari aho nategeraga ku muhanda wa 4, hari ibyuma bya kabuhariwe, ibigendamo abashoferi, ibigendera aho ntawe ubitwaye. Ibyo byose ni uburyo abantu bari kurema, indi bakagenda bayinyuza hejuru ku musozi igaca hejuru mu kirere. Ariko wapi, icyo gihe nabyo bizaba ari iby'ubusa. Imodokari izaba igendamo umugabo isiba undi, kandi abantu bafite ubushobozi bwo kuzitunga. N'abanyamaguru ubwabo bazaba babyigana. Ibi ngibi twita mu cyaro, ngo mu cyaro ho ngo bimeze neza, ngo nta mubyigano uhari. Naho hose hazaba habaye umubyigano w'abantu babyigana n'ibintu. Iby'amatungo by'ubwo ndimumbaze ko bizaba bimeze, kuko no mu biraro by'amatungo hazaba hakenewe gusaswamwe amariri ngo abantu baharyame. Mbega iminsi izasharirira bene Adamu we! Noneho bikavugwa rero yuko n'amazi ubwayo azaba ari ingume. Amazi nayo azagabanuka, kubera kubona amazi abo bantu bose banywa miliyari 16 bakabona amazi boga, bakabona amazi bakoresha indi mirimo bakora. Amazi ubwayo azagabanuka kugera ubwo bigera no mu nyanja. Mu nyanja naho bikagabanuka. Uko kugabanuka kw'amazi bavuga ko kuzatera ihunga rikomeye, abantu bakajya bava mu bihugu bari barimo bahunga inyota, bajya gushaka ibihugu bikibonekamo amazi kugira ngo barebe yuko baticwa n'umwuma. Mbega isi turimo we! Mbega nubwo abantu bayinezezamo bakaba bari kubyina nta kazaza, kandi basa naho inkota yabageze ku gikanu. Mu myaka 35 gusa nyuma yo kugera kuri miliyari 14, nyuma yo kugera kuri izo miliyari, hashize imyaka 35 hafi 40, abantu bageze bikubyemo kabiri uko bangana none, ngo hazaba hari ibyorezo by'urupfu, kuko muri iyo myaka ngo abantu bazaba benshi cyane,
bapfe no ku bwinshi bazize umubyigano no kubura umwuka no kubura amazi no kubura ibyo kurya, kuko uyu mubumbe utazaba ugishobora kugaburira miliyari 14. ubu barimo barahimbahimba uburyo bakora ibyo kurya by'ikoranabuhanga ku buryo ngo akangana n'urubuto rw'umuceri ngo umuntu azaba ashobora kukarya kakamumaramo iminsi nk'amasaha 28 ngo atarongera gusonza. umva iyo mirire nabyo ubwabyo nta mperuka ibiruta. bavandimwe bene data, mwakurikiye umwami Yesu Kristo, iyo umwuka wera tubwira ngo bwoko bwanjye dore ndaza vuba, nimwiyeze ku gato na kanini mwitunganye. ibyo tuzabireba ejo turi gusoza iri somo dukora umusozo, ariko mu by'ukuri isi izashira. ngo hazaba hapfuye rero abantu benshi cyane ku buryo za miliyari zose zizaba zahurudutse zapfuye mu myaka 40 nyuma y'uko zikubamwo kabiri. isi kazaba ngo isigaranye utuyangayanga tw'abantu ngo tutarenze miliyari 4. iyo bijyanye mu byahishuriwe Yohana, ngewe aya makuru tubwirwa n'abanyamakuru nibi bishyirwa habona n'ubushakashatsi bw'abanyamibare, ntabwo njya mbipfusha ubusa, niko nababwiye. mpita njya gukora komparezo, igereranya. ese izi nkuru ziri kuvuga gutya ko atari ukugira ngo abanyamakuru batere urwenya bibonera amafaranga, ko bari kugenda bunga mu byavuzwe kera n'abahanuzi bera b'Imana? none tubirebere tubyumve gipagani, turekeraho twiyunyuguze twiryamire mu karingiti ngo nta kibazo? oya, tugomba kubirebera mu kugaruka kwa Yesu, tukabirebera ndetse tugatangira gukora imyitozo yo kuba mu ijuru. haleluya! kuko riratwegereye rwose kuruta igihe twizereye. nyuma rero yo gupfusha miliyari zirenga 10 z'abaturage b'isi, isi yongeye gutangira gusubira muri bwa buzima bwa kera busa n'ubwari buriho mbere y'ivuka rya Yesu, abantu babaye ingume. ubwo nibwo isi izasa naho itangiye kongera kubaka ubuzima bwayo bundi bushya. amena. ari igihe njya numva abahanuzi bahanura, cyangwa nagiye numva bahanura ngo bwoko bwanjye mube maso, ngo dore ngo imbere yanyu hari ibikomeye, ngo ku buryo umuntu ngo azajya ava nka hano ngo akajya kurahura umuriro ku muturanyi we ku birometero nka 20 cyangwa ibirometero 10. ngo niko umwuka yagereranyije, ngo niko Uwiteka avuga. abantu batubwo ni intambara zindi ngizo tumenyereye zibera mu bihugu nuko, ariko hari igihe umwuka bari kutwereka ibiri kure, kandi ibyo murumva ko atari n'ibishyize kera. benshi muri kumva izi nyigisho, ibyo muzabirebesha amaso yanyu nibibasanga mu isi itorero ritarataha, umugeni wa Kristo atarataha, niba azatahira mu iryo tsembwa, niba azataha mbere, niba se uko bizamera ntikurerekanwa. ariko ikitureba twebwe ni ukwiyeza nk'abagiye gupfa, ni ukwiyeza nk'abagiye gutaha, tukaba mu isi yego ngo nk'abatazayivamo, kugira ngo bitaza kugira uwo bibuza gukora ibyo yagombaga gukora. kuko wakora utakora serame mishoze, n'ubundi tuzabisiga ntituzasiga bike. turategekwa n'ijambo ry'Imana gukora cyane nk'abitegura kuzaba dufite ibyo kurya mu isi, ejo tutazicirwamo n'inzara ngo Kaneziyo ngo yatubwiye ibintu bikomeye ngo bituma tuzinukwa kwirirwa tugira ibyo twubaka kuri iyi si no kugira ibyo dukoraho. reka da, na Yesu azaza turi hejuru y'amazu turi gusakara, azaza turi mu nzira tujya Dubai, tujya mu Bushinwa kurangura n'ahandi hose. nubwo none mutari kujyayo, ariko ejo bundi gatoya reka Imana idutabari dukingurutse iki kiza, twongere dusubire mu ndege tujye kuzana marishandizi. nta kibazo rwose, ibyo si icyaha, kuko mu byo mukora ni bimwe mu bitumye n'itorero ry'Imana naryo rishobora gutera imbere rigakungahara, nuko rifite abayoboke bazi guhaha no kuronka, kandi bakubahiriza kutaryana cya giti na bya bindi 9. Yesu ahabwa icyubahiro.
icyo gihe rero nk'uko bitangazwa n'ikoranabuhanga ngo barabona ko isi izatangira kwiyubaka bundi bushya. Amafi n'ibindi binyabuzima byo mu nyanja bizaba byaraciwe n'igabanuka ry'amazi no kubihiguza kugira ngo abantu barebe ko baramuka, nabyo bizongera byihembere, amazi yongere agarukemwo ibyigenza bifite ubugingo byororoke. Amashyamba azaba yaraciwe no gushaka amariri yo kuryamaho azongera atangire kubaho, isi yongera igira ibimera bundi bushya, ndetse n'inyamaswa zongere zitangire kororoka, bise naho isi yongeye kuvuka bundi bushya, igira ubuzima. Ibi ngibi tubigereranyije n'ibyo umukozi w'Imana Yohana ku kirwa cya Patimosi yeretswe ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, uburyo muri ubwo bwami isi izabona amahoro asesuye kandi abazaba bayirimo bakororoka neza bakanarama, bwa burame twavuze ejo bwo kumara imyaka irenga 900 buzongera bugaruke mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Hari impamvu izaba ibiteye rero, nuko n'abantu bazaba ari ingume, kubera ko nyuma y'ibi cyangwa nabyo bikiriho n'ibitwaro bizakoreshwa mu gihe cyandi Kristo uzigarurira isi nyuma yo kuzamuka k'umugeni wa Kristo, nabyo ubwabyo bizaba byagabanyije abantu hakubiteho n'uriya mu byigano n'ibihugu bishaka kwikiza ibindi. Ibyo byose bizahurirana bisakiranire rimwe, isi isigara ari amatongo. Ntabwo aya magambo nyategura, nayateguye kugira ngo nkirisha abakristo iterabwoba. Ntabwo Imana yacu ishaka abayoboke bagarujwe umuheto, bingaruzwa muheto. Irashaka abayoboke bayikurikira banezerewe. Ariko ndashaka no gufasha abantu bari gufata amajeyi ibintu by'Imana, bamwe babiteteramo, kumva ngo umuntu wari umukristo ngo yasambanye, ngo umukobwa ngo yatwaye inda, ngo ikinyendaro, ngo umusore ngo yateye inda, ngo aragenda ngo asomasomana n'abakobwa n'abagore babandi, kandi ngo uwo ni umukristo, ngo aragenda ngo ariganya abantu amafaranga yabo, ngo aragenda hanura ibinyoma ngo bakunde bamuhe quelque chose n'ibindi. Uwo ni umutete abantu bari guteteramo batazi ibiramuka. Nimuveyo, mujijuke, mukorere Imana nk'abazayibona, mwihe Imana nk'abantu bazutse, mwihe Imana kuko izadukiza akaga karaha imbere. Imana yacu ishimwe kandi habwa icyubahiro. Dutegereje bizaba ku bakirisitu ubwo ab'isi bazaba babuze aho bahungira. Ngaho umwami Yesu Kristo twizeye, uzadukiza uyu mujinya wose uzatera. Mwibi bimenyetso byose tubonye isi tugaragariza, nyuma yuko cyangwa mbere yuko na Bibiliya ubwayo igenda ibiduhamiririza, yo bikiza kuba gusa imvugo ya Bibiliya n'abahanuzi, twari kuvuga ngo haba harimo ibikabyo n'amarangamutima y'abahanuzi. None ibi ngibi nibyo duhuriyeho n'abaturage bose b'isi. Ibi mvuze nta muntu w'umuhanga w'umunyabwenge utabizi. Bazi yuko hari imbere hari ibintu bizashyira akadomo ka nyuma kuri uyu mubumbe wacu dutuyeho, twebwe abakristo ba Mesiya. Ibyo byavuzwe n'umuririmbyi waririmbye indirimbo ya 82 mu Gakiza ku gice cyayo cya nyuma, ngo ntateka tuzacirwaho, tuzaba twajyanwe mu ijuru turimo dusangira na Yesu, inkota z'abamarayika zirukana abanyabyaha. Mbashimiye kuntega amatwi. Ejo tuzashyira ku musozo ibi byose twaganiriye, kandi uko tubiganira ntukajye ubyumva gusa nk'ikinyamakuru uri gusoma cy'inguru, ahubwo ujye wirebamo wirungurukemo. Niwumva hari icyo upfa n'Imana, aka kanya ugihumekera mw'uyu mubiri, nk'uko twabyize mu kimenyetso cy'ejo ko natwe ubwacu tutarama, tugenda turangiraho uko ibihe bigenda bisimburana. Abo wavutse bariho ku gihe cyawe sibo bagihari, hari abandi babashibutseho, ariko
hari generasiyo nyinshi zatambutse mu kinyejana tuvuyemo cya 20 hari abo gihitanye. Icya 19 abacyo ntibakibukwa muri iki gishya cya 21. Reka bo mu cya 800 mu kinyejana cya 18 usubiza hirya iriya, abo bose nabo bari abanyarwanda nkatwe, bari abaturage b'ibihugu byacu turimo nkatwe, none ntibakihari, ariko nabo bari buzuye ibihugu. Ejo bundi natwe turaba tudahari, hari abandi buzuye ibihugu badushibutseho. Nuko ibihe bigenda bisimburana. Twebwe rero abagezweho uyu munsi, nimureke twe gupfusha ubusa aya mahirwe dufite. Umwami watubambiwe nakomeze kutwegera no kutuba hafi kugira ngo tuzahabwe ibyasezeranyijwe. Ca bugufi wubaha Imana yatumenyesheje ibi byose, ubundi tuyishime tuyambaze, kandi niba hari ufite icyapfa nayo unihane kugira ngo ubashe kurokora ahawe, kuko utazi biramuka ahazaza sahacu. Dusenga Imana. Uwiteka Mana yaturemye ukaduha iyi ngobyi iduheka yitwa isi ngo tuyituremo, tukayororokeramo kuva ku muntu umwe tukaba tugeze kuri miliyari hafi 8. Turagushimira abirabura, turagushimira abazungu, turagushimira abanyaburaya, turagushimira abanyamerika, turagushimira abo muri Aziya, turagushimira aba Oceania, turagushimira twebwe abanyafurika, yuko twese imigabane 5 ituye iyi si ko waduhaye ubwenge butandukanye n'ubw'inyamaswa, cyane cyane abakwizeye muri Kristo Yesu, ukaduha ubwenge bwo kureba hirya y'umubiri, tukareba y'akazaza kacu kugira ngo dutunganye hazaza neza. Humugisha bene Data, umugisha abashiki bacu Mwami, aya magambo agira intambwe nshya bateza mu buzima bw'umwuka, mu bikorwa by'ubugira neza, bamenye yuko ibyo bazasiga ku isi tabibashima ari byo byinshi Mwami, ko ibyo banyakuraho bagakorera Imana ko ari byo bazasanga mu bwami bwawe, bikabahesha guhabwa ingororano n'uwabacunguye. Twese twifuje gukorana nawe muri aka gahuduhaye ko kuba muri iyi si umwanya itaradushirana. Urakoze Mwami ko witeguye gukomeza kuturengera muri iyi minsi turimo dusabira n'iki cyorezo ngo kidukize, kuko isi itarashira. Turacyakeneye kurya, ababyeyi baracyakeneye kugaburira abana babo, abana bacu baracyakeneye kwiga amashuri, abajya guhaha baracyakeneye kuguruka bakagenda bakajya guhaha, abagize amaguverinoma baracyakeneye kuyobora abaturage. Isi ntirashira, umwanya itarashira. Turagusaba ngo uturengere, wibuke ko umugeni wawe akiri mu isi. Uduhe gusohoka mu mazu dusubire mu nsengero, uduhe gusohoka mu mazu dusubire ku masoko, dusubire mu maduka, dusubire mu mashuri. Mu izina rya Yesu twamaganye ugukora kose kwa Satani, ntabyihishe inyuma Mwami, nubwo bitubereye ikimenyetso kibizaba, ariko turagusabye ngo birangize. Isomo turaribonye kandi turikuyemo umusaruro, tituzakubera ibigoryi, tituzaripfusha ubusa, tuzakomeza kurizirikana n'igihe tuzaba turi mu nsengero. Ngaho nukomeze kutugirira neza nk'Imana twizeye, mu izina ryiza rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amina.